Amahoro, amahoro menshi, Nyagasani abane namwe aho muherereye hose. Banje kubasuhuza. Ubu turi saa 6:15 ahangaha kuri kamera za Masisi Tourism. Rero nk'ibisanzwe ni wa mukobwa wanyu, ni Masisi Tourism. Nk'ibisanzwe mwese ndabasuhuje, ntanze ikaze aho umukunzi wese, umuntu wifuriza Masisi Tourism ibyiza ahantu aherereye, ndamusuhuje cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Nk'ibisanzwe rero hari abantu benshi bagiye bansaba ngo tuzabatembereze ahantu bita Ikarenga. Ntabwo twagiye uyu munsi, ntabwo twagiye mu nka, ntabwo twagiye mu murima wo gukura ibirayi, ahubwo ubu ngubu turi mu ishyamba hagati muri Parc National de Virunga ibarizwa hano Ikarenga. Ni ahantu heza nyine nahakunze. Ndagerageza kubwira cameraman wacu abereke. Ni ahantu heza, harasa neza. Hari abantu benshi bagiye bavuga ngo Masisi Tourism ngo ntabwo ngo yava ahantu nyine nka hariya ngo agere nko muri Parc National. Ubu ngubu ndahibereye, ndahari, murabibona, ni imyambaro yacu rwose, ni Masisi Tourism nyine, twarabyiyemeje, tugomba kubayo. Tu kansabe cameraman wacu abatembereze, abereke, adufatire ibi byiza biri aha ngaha. Jya ugenda ubereka. Murabona harimo ibiti byiza. Ku bantu bazi imishunguru irimo aha ngaha, harimo ibinyomoro nubwo bitari byera ariko nabyo ndi kubibona. Ikawa wayisanga aha ngaha. Hari n'abantu batari bazi ko aha ngaha haba ikawa. Murabona ko ari ahantu heza rwose rwose rwose. Murabona umuntu agerageje kugenda, ni ahantu heza, ntushobora nyine guheza urugendo. Ni ahantu hanini cyane, gusa ko nyine haranatuje, imbeho gusa ntacyo itwaye, ni amahumbezi. Ndi kubona ari heza cyane. Urabona ni ahantu hose ugerageje kwinjirira hano wakwinjira nta kibazo. Murabona ko biragoranye, ariko nyine ni parike, namwe murabyumva. Dusaba nyine ba mukerarugendo kudutegurira ibintu tugomba kuzana ahangaha. Ku bantu bavugana nk'umutekano ntawo, muri kuhibonera namwe nyine. Ni mu ishyamba hagati. Ubu ngubu niho ndi kandi ndi kumwe na cameraman wanjye wenyine, gusa ni urugendo rutoroshye. Ndi kubona harimo harya biriya bintu babyita ngo iki? Ibi ngibi bya bindi bijya biryana, ibi, iki ngiki bacyita gute? Iki? Nibagiwe izina ryacyo. Ntabwo ari igitakangurirwa. Abantu bari buze kukimenya muze kutubwira. Dore ko ndi kwikoraho, dore ko guhita kigira nyine tunibagiwe izina ryacyo, ariko ndi kubibona cyane hano, ndi kugenda mbibona cyane cyane cyane. Reka dukomeze tugende, maze tubatembereze. Vraiment donc njye ahantu nakunze, ndumva ndi bufatemo icumbi. Ku bantu rero mudaheruka gutashya, abantu mudaheruka gutashya, mudaheruka icyo bita iki, gutashya, hapa iko makuni za mingi. Tutabeba ku mungini makuni, iko makuni za mzuri. Ku bantu bafite gahunda yo guteka ibishyimbo, mumpamagare, munyandikire muri comment, mumbwire nyine dukore delivery zibagereho byihuse. Ariko genda bisegeti babeshya. Bisegeti arireba akifata akabona ibi byiza twabihombara, kanicira udukeri. Abantu badaheruka inkeri, hano hari inkeri ko sha bya bintu bishobora kundya, inkeri zatukuye. Hano ibintu bimeze neza, muzemere ku nkeri, ndi kurya udukeri. Bugesera, ishyamba ryarahuye. Nuko rero, nshuti zacu, abantu birirwa bavuga ngo M23 ngo nta kazi yakoze, ngo biba biri aho ngaho. Mumbwire ni hamwe niba ahantu nyine mwapfa kuhaza, ku bantu basobanukiwe ikarere, ahantu ntibapfa kuhaza gutyo. Ubu ngubu yego ntabwo twajyanye nabo, ariko twizeye ko hari sécurité nziza, hari umutekano, ibintu ni amahoro, kandi turumva ntabwo badufite. N'abandi mwese muzaze dusubiraneyo turi benshi. Ubu ngubu nizanye njyenyine na cameraman wanjye, ariko ubutaha ngewe umutekano waho nawushimye, muzaze muri benshi tujyane. Murakoze, murakarama. Turakomeza tubereka ibyiza kandi mutwereka nyine ko mwabyishimiye. Uru ni urugendo twatangiye rw'iwacu i Masisi. Nimubikunda muzatubwire twongere dufatanye tubahe part two y'aha ngaha i Karenga. Gahunda ni ku mabere y'inkumi turi busoreze. Turabakunda cyane. Iyi ngiyi ari Masisi Tourism. Reka dusoreze aha ngaha, nanashimira cameraman wanjye. Rwari urugendo rutoroshye, ariko yabanye nanjye, yamfashije. Murabona ko ari ibintu byiza cyane. Reka tuzongere dusubire anytime. Turabakunda cyane, mukomeze kutwereka ko mudukunda kandi ko mudushyigikiye. Tunashimira intare za Sarambwe ko kuko kuba turi aha ngaha aka kanya nibo babigizemo uruhare, batanze ibitambo bikomeye cyane kugira ngo Kongo yacu aka kanya ibe imeze aha ngaha, kugira ngo ntinyuke nkanjye nk'umwana w'umukobwa ku myaka 15 yanjye nkaza aha ngaha muri Parc National de Virunga. Murabyumva gute?